hagaru kuwajiye umuntu yagiye ni nawe ushobora kongera kugaruka aviyo yagiye. Ikindi cya kabiri jambo riratubwiye ngo Uwiteka ni we wadukomerekeje kandi ni we uzatwemura. Ikintu bita igikomere, hari igikomere kigaragara inyuma ku mubiri, hakaba n'igikomere kiba ahantu umuntu atabona mu mutima w'umuntu, kandi igikomere cyo mu mutima ntabwo bajya bagiha parasitamoro ngo kiroroherwa, nta nubwo bagisiga pomade ngo cyakunda, ntabwo bagihambira bande ngo wagicumbagira. Igikomere cyo mu mutima nta kindi kintu cyakivura keretse ijambo rimwe ritubwira ngo aba Yesu bishimire izina rye ryiza, izina ribamara imibabaro, izina ribatinyura. Umutima ukomeretse, izina rya Yesu ni ryo riwukiza, ushonje rirawuhaza. Haleluya, haleluya. Igikomere nigeze nabona umugabo umwe Bibiliya yanjye imbwira Uwiteka yakomerekeje kandi amukomeretsa ari ukugira ngo ahari atekereze ku gikomere cye. Mbona umugabo witwa Ahabu, Ahabu wicaye agatekereza yaraba ku gikari cy'urugo rwe akahasanga urutoki rwiza, hanyuma urwo rutoki rukaba urw'umugabo witwa Naboti umukiranutsi wubahaga Imana. Ahabu ngo arurembye ntiyanyurwa n'ibyo atunze, akenera kongeraho n'iby'abakene. Noneho rero ashaka kwimura Naboti ngo amuguranire urutoki rundi cyangwa se anamugurira amwishyure. Ariko Naboti ngo atekereje gutanga gakondo y'abana ba sekuruza, arangije aravuga ngo biragatsindwa, sinshobora gutanga gakondo nahawe na ba sogokuruza banjye. Ahabu rero yaratashe aragenda ntiyarya, aragenda ntiyanywa, aryama nabi, aryama areba hirya. Umugore wamuzaniye ibiryo, umugabo yanga kubirya. Amuzaniye icyo kunywa, umugabo yanga kunywa. Umugore waramubaza tubaye ute, byagenze bite? Aramubwira ati nta kindi kineye, umubabaro mutewe n'umuntu Naboti ninginze, nahenda henze ngo mugurire urutoki rwe ruri inyuma y'urugo cyangwa mwishure cyangwa muguranire, yabyanze. Umugore wa Yezebeli aramubwira ati mugabo byamuruhuke, byamutuze, akira urye ruriya rutoki, ndaje nduguhe, ndaruguha kandi Naboti atakiriho. Uyu mugore biramuhagurutsa, afata umwanya wo kugenda aka bagabo. Bibiliya itubwira ngo ni ibigoryi babaza gushinza Naboti ibyaha, ariko birangira Naboti bamwishe. Uwiteka Imana yitegereza umurambo wa Naboti ahantu uryamye, yitegereza kiziba cy'amaraso ya Naboti imbwa zinyweye. Uwiteka ari mu ijuru, Uwiteka biramubabaza. Reka nkubwire, umuntu ashobora kukubabaza akagenda, umuntu ashobora kuguhemukira akarya akaryama akagubwa neza, ariko mu ijuru hari Imana ihorera abakiranutsi. Mu ijuru hari Imana irengera abarenganyijwe. Mwami biratinda yicara ku ngoma gira ngo byararangiye. Uwiteka Imana yaravuze ngo ijisho rye riri ku bakiranutsi, ugutwi kwe kubangukiye kumva ibyo basaba. Rangije Ahabu yicara mu ntebe yumva guwe neza, urutoki yararubonye, ajya muri rwa rutoki aragarama kubita ikivugirizo. Uwiteka cyumva ari mu ijuru. Rangije ahagurutse umuhanuzi, umuhanuzi Eliya aramubwira ngo haguruka genda ujye kwa Ahabu, dore aragaramye ari mu rutoki rwa Naboti, genda umubwire ngo urisha urazunguye, uragaramye uguwe neza. Ariko mubwire ngo aho imbwa zirigatiye amaraso ya Naboti zizaharigatira n'ayawe. Ahaguruka umuhanuzi Eliya aragenda ngo ageze kuri urwo rutoki, abona habaragaramye aguwe neza. Ariko ngo Imana yari yamweretse Eliya, Eliya arahamagara ngo yewe Ahabu we, terera moti y'igalayadi cyangwa tubyihorere. Warangije aramubwira ngo nimutere ngo muragire ishya n'ihirwe, vugira ku mutsi w'iryinyo.
Aha murero aramureba ariko ashatu bwura hanuye. Ati wasubiyemo ashatu mbira dutere cyango we. Aramubwira tumva nabonye ingabo z'umwami zitatanira ku musozi nk'izi tagira umutware. Ayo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 
ndakubwiye ko atajya amanurira ibyiza ngo mugende mu mufunge kwa hanyuma muzamufungura nanjye mvuye ku rugamba. Ah, Mikara itavuga ngo rubanda rw'umwami murabe mwumva uyu mwami naramuka atabarutse Imana izaba itavugiye mu kanwa kanjye. Arwibyiringira ajya muri gereza ari kumubwira ngo urambonye wa mwanzi wanjye we, aramusubiza ngo ntago ari njye ukubonye, Uwiteka niwe wakubonye. Ngambyenze ngo Imana irareba, Imana irareba, Imana irareba ikamenya abagabo bataye ingo zabo, Imana irareba ikamenya abagore bataye ingo zabo, ikamenya abagore mu ngo zabo, ikamenya abana mu babyeyi, Imana irareba ikabona abagizi ba nabi mu mitima yabo, Imana irareba. Ngambyenze ngo Imana irareba. Reka nivugire ku gikomere maze ubundi senge wenda. Hey, ndafashijwe siwe manager wa pastor, nabanye n'ibikomere imyaka myinshi, njyewe nzi amateka y'ibikomere rero, ari byo mu mubiri nabanye nabyo, ari byo mu mutima nabanye nabyo, nzi ibikomere, nzi n'uburyo bibabaza. Igikomere kirababaza cyane. Hanyuma rero imyaka ibaye myinshi, Imana irongera igarura umutima ku maraso ya Naboti. Imaze kugarura umutima ku maraso ya Naboti, itumira inama mu ijuru, irayiteranya, irabaza ngo ninde muri mwe wabasha gushukashuka Ahabu ngo yinjire mu rugamba, atere urugamba nanjye nzamutsinde. Imana izahaguruka guhorera abakiranutsi, Imana izahaguruka we. Kandi Bibiliya iratubwiye ngo niyo yadukomerekeje niyo izatwomora, izaduhagurutsa ku munsi wa gatatu. Ntabwo Imana yaguhagurutsa nayo ubwayo itahagurutse. Yesu nashimwe. Umwuka wera ngo yahagaze muri iyo nteko aravuga ngo njyewe ubwanjye nashobora gushukashuka Ahabu. Ngo Imana irabaza ngo se wamushuka ute? Arayisubiza ngo njyewe nagenda nkajya mu kanwa k'abahanuzi ba Ahabu, nkagenda ngahinduka umwuka w'ibinyoma, abantu bose bagahanura amahoro, hanyuma Ahabu yamara kwizera amahoro agahagurutsa intambara agatera nanjye, na hanyuma nawe Uwiteka ukamutsinda ku rugamba. Awi, très bien. Imana yumva ni sawa. Byera mugenze ngo umunyabyaha niwe uzapfa. Mwuka wera aramanuka. Ngo agenda aca mu kanwa k'abahanuzi ba Ahabu rero, akagira wa mwana wa Yehoshafati ngo wari inshuti y'amagara, hanyuma Imana yo mu ijuru iza guhagurutsa abo bahanuzi, kandi bahagurutsa ba mwana we yamusuye, asanga n'umugambi wo gutera Ramoti y'i Galeyadi bawuganiriye bawushuje. None harangije rero ngo baze umuhanuzi wa mbere ati se muhanuzi unkorera umpanurira dutere Ramoti y'i Galeyadi cyangwa tubyihorere? Tera, Imana izabana nawe. Manuzi namara ya kabiri karame mwami kuko ari wowe mama gaye dutarira moti gara ya di cyangwa tubyihorere shezere teke iravuze ngo muterera moti gara ya di nzabana namwe. Ngabahanuzi bose mbahanura amahoro ngo Yehoshafati ubwira mugenzi we ngo umurokore agira amakenga. Umurokore agira amakenga. Yehoshafati wabyitegerezaga arabireba, arangije aravuga ati ni gute abahanuzi bose bashobora guhanura ikintu kimwe nta unyuranyije n'undi? Arangije abaza umwami ati mbese nta wundi muhanuzi waba usigaranye ngo tumugishirijemo ijambo ry'Uwiteka inama? Aramubwira ngo nsigaranye umuhanuzi umwe ngo ariko ndamwanga.
akajya amanurira ibyiza aramubwira ngo uwamuzane nawe tubanze tumugisha inama ngo maze ngo bohereze intumwa ijya kuzana Mikali ngo araza rero ngo agiye kumuzana yaramubwiye ati dore abahanuzi b'umwami bose bahuje inama uramenye witonde uravuga ibyo abandi bavuze arangije aramubwira tumva nkurahire icyo Uwiteka ashyira mu kanwa kanjye nanjye nicyo mpanura baramujyana kubera ko ahabu ngo yari amuzi ngo arabanza amureba ikijisho ashyira abadayimoni kugira ngo bamwuhire ubwoba basanga Mikali Uwiteka yamukoze ku mutima yariyemeje ngo niba ari ugupfa nzapfe nzahanura mu izina ry'Uwiteka Imana arangije aramubwira ngo duterere moto y'i Galeyadi cyangwa tubyihorere warangije aramubwira ngo nimutere ngo muragire ishya n'ihirwe fugira ku mutsi w'iryinyo Ahabu rero aramureba atari ko ashaka tubwo urahanuye ati wasubiyemo ashaka mbwira dutere cyangwa we aramubwira tumva nabonye ingabo z'umwami zitatanira ku musozi nk'izitagira umutware ngo ategeka igisonga cyo kiva mu rushi kiramwasa ngo sinakubwiye ko atajya amanurira ibyiza ngo mugende mumufunge ngo hanyuma muzamufungura nanjye mvuye ku rugamba Mikali ahita avuga ngo rubanda rw'umwami murabe mwumva uyu mwami naramuka atabarutse Imana izaba itavugiye mu kanwa kanjye ati ntago ari njye mwami wa Isiraheli ntago ari njye mwami ngo babona siwe koko Imana iramuzi umukiranutsi ngo babonye atariwe ngo barahindukira ngo bagende baravuga bati siwe ariko ngo umusirikare umwe aravuga ati ntago napfa kugenda ntarashegewe ngo ahindure umwambi we Imana iwucisha hagati mu basirikare umwambi ushaka nyir'icyaha we umva bari bubyumve yumva n'abatakabimenye bari bubimenye aranga aravuga ati we yashe reka nihanganiremo nashize ariko ati kurura igare twigire inyuma sha agize ngo arahindukiza igifaro ngo bagende atari ko sha nimva mu rugamba baramenya ko narashosha oya reka nihanganiremo nzaguma ndirimbe nubwo mfite iki gikomere nzajya nguma ndirimba ariko ndamutse ngiye inyuma bambaza icyankuye muri korali nzagumamo njye nguma mba umudiyakoni ariko igikomere ki oya nzagumamo muretse nitwigire inyuma barankeka uvuga ngo arimo kuvirirana gikomere cyo ntacyo wakora keretse kugishyira muganga akagipfuka akakivura naho niba atari ibyo ngibyo urushunzi rw'amaraso biratinda ariko ruzajya ahagaragara mwihanganira mwe baza mugenzi ngo uzihanganiramo kugeza ryari yagumya yicara mu igare yicaramo ariko noneho ngo izuba rigiye kurenga vuga ngo amaraso amushiramo bagiye kumva bumva ikinanga kiranga yuko umwami atanze bagihushamo bati mugarure igare inyuma buri musirikare wese nasubire mu ngando urugamba rurarangiye umwami arapfuye bahindukiza igare barisubiza inyuma
Samaria, zijya muri cya kinogo, zijya kuri gatamaraso ya habo, aho zari gatiya ya Naboti, nkuko Uwiteka yabivuze, zirayagotomera, fata umwanzuro vuba, zitarakugotomera, fata umwanzuro vuba, va mu igare igikomere kirica, turavuze ngo Uwiteka niwe wadukomerekeje, kandi niwe uzatwomora, niwe wadukubise, niwe uzaduhagurutsa. Petero na Yohana ku irembo ryitwa ryiza bahagurukije ikirema, bari bamanutse bavuye ku meza y'umwami, bavuye kumanyagura imitsima, bavuye gusenga, hanyuma baramanuka bagera ku irembo ry'urusengero, bahasanga ikirema gishagije imyaka 40. Icyo kirema nubwo cyari mu rufe cyari ku rusengero ngo cyakomokaga hirya y'umujyi, cyari cyinginze abantu uwo munsi, kirababwira ngo mumbabarire mu mpeki rya none. Barakibwira ngo nta muntu uzahora kugagaramo, nta bagaragu bawe bari hano. Kirabinginga kirababwira ngo ni mu ndwara zirya none, ni mu ndwara zirya none, uwo hari wenda ndi bwigarure, ntago muzongera kumpeka. Hanyuma niba cyaribwiraga yuko ayo cyasabye kiri butegamo umunyonzi, kirababwira kiti jyewe mu ndwara none gusa, ubundi nzajya nirwariza. Haguruka ubwire Yesu akurwarize, nujya kwirwariza bizanga. Haleluya. Petero na Yohana barakibwira ngo dutumbire, barakira batumbira, barakibwira ngo twitegereze, nacyo kirabareba. Petero aravuga ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, icyo dufite nicyo tuguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haguruka ntuzongere gusabiriza, ishyuye yewe n'abameze nkanjye yarabishyuriye, tuguwe neza mu Mana. Haleluya. Hanyuma rero nza kugira gutya rero, rimwe narashobewe, narabuze icyerekezo cy'ubuzima, ahantu nari mpagaze, noneho nibaza cyerekezo naganamo, ngiye kubona mbona ku muhanda iwacu hamanutse abahungu bahetse imizigo, bahetse ibikapa, bahetse ibitwaro bya rutura. Ndimo mbareba bagenda, numva abantu bavuga ngo bari nkotanyi we, bari nkotanyi we, bari nkotanyi we. Nanjye ndazireba ndazitegereza, zikanca imbere hano nari mpagaze, zikagenda zindi zikaza, zikagenda zindi zikaza, zikagenda. Iya nyuma incaho nyireba, nyireba irenze gutya, nanjye ndahindukira, ivanamo ikirenge, shyiramo icyanjye, shyiramo icyanjye, shyiramo icyanjye, ndazikurikiye, ndagiye tu. Ndagenda rero ahantu nazisanze, ngo mpagere mu gitondo bukeye, ngiye kwirukanka, umusirikare arambwira ngo ngwino hano sha, ngwino, ngwino. Ndagenda ndamwegera ndamusuhuza, ndambaza ngo uvuye he? Mvuye i Bugarura. Bugarura ni hehe? Hakurya iriya. Sizeye ababyeyi bawe? Ntabo ngira. Papa wawe? Ntawe ngira. Mama wawe? Ntawe ngira. Mukuru wawe? Ntawe ngira. Mushiki wawe? Ntawe ngira. Bene wanyu se ubasizeye? Ntawe ngira. Vayo hano sha, vayo. Haranjyane, wicare hariya, ntagire umuntu wagukura. Yego, wicara. Kandi kanyaza undi musirikare. Ko wicaye hano wavuye he sha? He Bugarura? Hehe, hakurya iriya. Ababyeyi bawe se bari? Ntawe ngira. Papa wawe se? Ntawe mfite. Mama wawe se? Ntawe mfite. Mukuru wawe se? Ntawe mfite. Mushiki wawe se? Ntawe ngira. Mbene wanyu se bari? Ntawe ngira. Binikira. Bwira mugenzi ngo nubwo waba uteye ikibazo, ariko waba igisubizo. Hey! Ubu ngubu uwari ikibazo yabaye igisubizo cyabeshi. Yesu nashimwe cyangije. Rero musirikare yarantwaye arangiye ashyira hano, arambwira ngo muri uriya mufuka harimo ifu y'igikoma, hariya harimo isukari, hanyuma ntumbaze amazi, ntumbaze n'inkwi, mbone watetse igikoma sha, ihute vuba. Igikoma mu buzima natekereje igikoma ngihawe nandese na mama se, na mama wacu se, ngihawe nandese, noneho yongeraho isukari. Isukari. Haleluya. Imana yo mu ijuru iracyafite izindi nzira. Urabyumva neza? Ndagenda hantu nari ndi koko, nari mazi, mbona isafuriya ndayizana, mvoma amazi, shyira ku mashyiga, mbura umuriro.
ko yambwiye se ngo simwaka umuriro ndawukura he utangenda gutya mpagarara ahantu gutya ku marembo ikigo nari mbasanzeho barangije mpagarara gutya hepfo ku bitaro hazamuka umusirikare araza angeze imbere arambaza ngo aturutse sha kwagaza aho ngaho navuye ubugarura hehe hakurya iri ababyeyi bose bari ntabo mfite papase ntawe mfite mama wawe ntawe mfite bashiki bawe ntabo ngira bakuru bawe ntabo ngira bene wanyu bari he nta n'umwe ngira ahamagara undi musirikare ngo ngwino hano wumve kano kana sha araza baturutse sha ubugarura hehe hakurya iri ababyeyi bose bari ntabo mfite papa wawe ntawe ngira mama wawe ntawe mfite bakuru bawe ntabo mfite bashiki bawe ntabo ngira bene wanyu se bari nta n'umwe ngira ngo izi mfubyi tuzazigira gute kuhagaze hano nabuze ikibiriti ahita akora mu mufuka avanamo ikibiriti aranagira arambwira ngo ngo genda ucane ungaruye ikibiriti cyanjye nanjye mpita ngenda nsakuma ibyatsi byose nsakuma nshyira muri ishyiga ndasa akabiriti ka burike ndarasa nshyiramo biraka musubiza ikibiriti ndateka igikoma kirashya gihiye mbona abasirikare bose baraje shyiramo igikoma barigendera sinzi iyo bajya nsigara ku rusafuriya nkora umunsi mukuru wo kunywa igikoma kirimo isukari ye mu buzima nabera sinigeze nywa ku isukari ndicaye maze ndakinywa oh haleluya mugenzenga imana ifite izindi nzira mu gikoma ngo ngihage ndagenda nigira ahantu ndiryamira ndahabaye buracya ejo bundi buracya ku munsi wa gatanu mbona haje umusirikare araza arambaza ngo niko sha ngo ubundi uza hano wari ufite iyihe ntego nari mfite intego yo kuba umusirikare ahita ambwira ngo nkurikira vuba ahita mbyuka ndamukurikira ndagenda njya ahantu sanga aha gutya haruguru y'ibitaro haparitse imodoka arambwira ngo uri ririya modoka tuzahurira ku rugamba sha nawe mpita njyamo we nidurikamo nticaye karanyanya irajya hehe ntumbaze iyo igiye ntago mpazi cyo nzi cyo gusa imana yo mu ijuru irantabaye njye ntabizi yesu nashimwe igiye kunkuraho uruzina rw'urunyendaro hehe ndagiye bwakeye mu gitondo nisanga ahantu ndi mu ishyamba barambwira ngo humura nubwo wageze muri iri shyamba hirya no hino hari uburinzi urarinzwe ntugire ikibazo nanjye ndicara ngubwa neza ngiye kuzumva ku wundi mugoro mu rukerera rumwe ngiye kumva numva imbere yanjye haciye abantu bagenda bavuga ngo nanjye baramfata banjugunyamo ngenda mvuga ngo nguko uko nabaye umusirikare mu ijuru hari imana abantu b'imana mwe nuko mba ngiyemo rero maze nanjye ndakitoje we nanjye ndagikoze igihe kiragera ngiye kubona mbona rero haje umuyobozi mukuru w'ingabo araza aravuga nguhereye nonaha mbambitse ipeti na soruda sha mujye ku rugamba sha mwambare mugende tuzahurira ku rugamba sha urabona ari njyewe ngo hano yagira unyita ikinyendaro babitinyuka bavuga ko ndi ikinyendaro njyewe ngaho binyita turebe ngaho mpamagara kugira mugenzi wawe ufite izindi nzira rero bane ufite izindi nzira ye urabona ari njyewe urabona ari Gerard ngaho irebere nawe bwira mugenzi wawe ngo imana irasubiza ubu naho urabona nabura ikibanza urabona ntari bukigurire bwira mugenzi wawe ngo ibintu bijya bihinduka igikomere cyo mu mutima ubu ndacyagifite nambaye imyenda njyewe urabona ngifite igikomere
ntago ngikize. Ubu ndimo gusenga. Ubu ndimo gusenga maranira kuzahura na Perezida wa Repubulika neza. Urumva nkamukora mu ntoki nkamushimira igikomere cyo mu mutima yamvuye yo kabyara kuko yambereye papa mu gihe byari bikomeye nubwo bwose narinze ndangiza urugamba ntaramukora mu ntoki ariko icyo nzi cyo ndimo kuganaho nzahura nawe ndimo kuganaho nzahura nawe ejo bundi ahinya rigenge bari bantumiye kandi biro byo biri mu muke ubwo urumva ntarimo mwegera ndashaka kuzamushimira kandi rimwe nzagenda rimwe nyere kwa meya gasana ngende nganire nemubwiye ko shaka kubera Perezida wa Repubulika wamvuye ibikomere uyu mubyeyi yo kabyara hari urarabana aha dore kandi kanone ntababwiye nge nanone nambaye imyenda rero ukumeze nahagurutse njya gushaka mama kugira ngo njye kumubaza uwo mutwe urabona atari bumumbwire iyo mutuka imbere meze yari bumumbwire najya kumureba cya gihe yanyirukanye ambwira ngo mva mu maso utansenyera urugo nasubiyeyo ngiye kumubaza ngo ninde waguteye inda ngo umunyereke iki gihe se bwo iyo data mubona utarigeze amakarindazi mbera papa iyo naragiye ngeze aho mama yaratuye nsanga n'inzu ye n'umugabo n'abana batanu yabyaye nyuma yanjye barabahondahonze sinzi aho baguye hanyuma rero ndakata ndagenda subira mu kazi kazi ngakora numva nta mubyeyi ntera agahinda inyuma nta mushiki wanjye mbabaza nta umbaza amavuta igihe kiza kugera rero hanyuma nkura n'ingorane z'akazi nanone kandi igikomere cyo nari narakize cy'ubunyendaro ngira igikomere cy'umubiri rero ubwo mvuye ku cy'umutima noneho ngeze ku gikomere cy'umubiri rero gikomere cy'umubiri rero nacyo kigira mbana nacyo ndyamana nacyo mu bitaro imyaka itanu muri iyo myaka itanu nabazwe n'abadogiteri cumi na batatu nta mudogiteri wambaze rimwe abadogiteri bose bambaze bari i Kigali bamwe bari mu bitaro aho nari ndwariye abandi bari Faisal abandi bari hehe bose uko bambagaga abo bishoboka njya mbageraho uyu munsi nkagenda rero iki gipapuro mureba izi kashe ziriho nizande n'iz'igihugu iki gikomere rero iki gikomere nakomerekeye ku rugamba twanyagurika mva mu muhanda mva mu myenda shyira imbunda hasi njya mu bitaro nkaryama imyaka itanu igihugu cyanyizeho cyaramvuje mu buryo buhagije kinshyiraho ubushobozi kigurutse indege kizana abaganga b'i Burayi baranterateranya biranga byanze bafata umwanzuro w'uko nshyizwe mu bamugaye burundu dore ngiki burundu byanditse mu cyongereza no mu kinyarwanda burundu urumva neza hanyuma rero kiriya gihe cy'uyu mwanzuro nari ntarakizwa ntago nari mfite mu mutima hafashe kiriya cyangombwa nyirambiye umusagaho naryamaga mu gicuku nibwo Imana yangendereye Imana irambwira ngo mwana wanjye nzagukiza uzankorera ugenda n'amaguru abiri ndangije rero ntangira amasengesho njye nakirijwe mu gitanda nta mupastori umbwirije nta muririmbyi undirimbiye mu gitanda aho ndyamye niho nakiriye ijambo ry'Imana hanyuma rero Imana iratangira ingeza abantu b'abakore bavaga k'amashashi ku rusengero basirikare bari bakijijwe kajya baza ku sinzi uwambwiye abandi bakajya baza bakanganiriza ijambo ry'Imana bakansengera igihe cyo kubatizwa baranterura banjyana mu maboko
banshira muri Yorodani barambatiza bangarura mu maboko nzamuka Imana imbwira ngo mwana wanjye ningeso nzagukiza ningeso nzagukiza uzankorera uzankorera cyatumye no gutanga ngupfe nari nguteganyijemo umukozi uzankorera uzankorera ugenda n'amaguru mbese umurare banyagenza cyangwa sinyagenza kubera Imana mwizera Imana ishobora byose njye abadogiteri ba batondetse nk'abababwira nibo badogiteri babahanga muri uru Rwanda hanyuma rero indyamye Imana yaje kundotesha inzozi nka za zindi za Farawo ndarota mbona mu maso yanjye haciye umuntu w'umubyeyi ukuze ungana n'uyu noneho ngiye kumva numva ijwi rirambwe ngo haye ngo musange nkangutse mbona uwo mubyeyi ni umubyeyi nzi ku gasozi k'iwacu mpita mbwira abagenzi banjye ni rero njyewe Imana impaye mama kandi ngiye gusanga nanseka cyane mbwira ko tukunze inyo kumugira hehe ndababwira nti Imana impaye mama tambyuka kapa twanjye abaranterura banjyana ku modoka ndagenda ngeze ku modoka ndagenda ngeze iwacu rero imuhura ibugarura nyine ndagenda ninjira mu rugo rw'umukecuru ngezemo ikintu nari njyanye gikomeye cyane ni umukasi nari nakuye mu bikoresho bya Janine muganga hanyuma uwo mukasi iyo babaga bansanze ku gitanda barimo gukataguraho ibinyama byaboze nanjye narashinyika nkaranyanya nanjye nkabikata hanyuma umukecuru rero namuhingutse mu maso numva arambwiye ngo yego mwabegamwe ngo uyu mwana yabagahe reba mu myaka maze igisirikare nagikoze imyaka 9 reba imyaka maze nta muntu ziyomba urumva neza noneho rero arambwira ati se byagenze gute ndamutekereza uko byagenze arambwira ngo noneho ngo ukaba ugiye he ni nkabanje kuba hano Imana ngiye ngo nze kuba hano yego mwabegamwe ubu se ndakugirane arambwira ati rero wa mwana we ati nyoko twayinda ndeba ukobwa bwe hawo yabwiye wa mutenda ni wabo hawo yabibwiye none naramutumaga kantumikira namuhamagara akanyitaba ariko wa mwana we nta hari ngo gukorera ibyo yari gukora nka nyoko jya mu nzu ryambe nibuje kuba hano ibyo yari kuzakora nzabimukorera nanjye mba ngiso intekera amazi amazi uyanzanira uyashyire hano iruhande wigire mu mirimo yawe kwirwaza ndabishoboye navuze igikomere cyo mu mutima ariko ndimo ndavuga n'icyo umubiri noneho Yesu nashimwe cyane noneho nge nafataga ya amazi gafata na wa mukasi wanjye nkajya mfata ibitambaro ganga bampa nkiyoza nkafata ibibande ngahambira bya binyama narangiza nkihirimira uko niryamiraga ubwo nabaga mfite inuza amashyiramene amatera akajojoba hasi mwibasi uri munsi y'igitanda maryama imyaka 2 noneho Imana iza kunsura rero yihereza cyubahira Imana Imana iza kunsura maryamye mukecuru wanjye wanyifashirizaga ntago yapfuye n'uyu munsi arahari niwe mama niwe nyirakuru w'abahungu banjye umugore wanjye arabyara niwe umuhemba mukecuru arahari ikintu nasengeye ni ukugira ngo Imana izampa ikinyabiziga cyanjye njye mugendana mu ivugabutumwa kuko ibingibi mbabwira iyo aba nari mpagararanye nawe ngo noneho abahamiriza uko yozagize inyama zijejeta ntagira amagufwa yaranze gutera ndyamye ngaramye gutya uko nabaga ndyamye ndarota mu nzozi mbona ijuru ngo pa rirasadutse rirakingutse bwira mugenzi ngo hari igijuru rizagukingukira hari igijuru rizakinguka nujya kubona ubone kuraguzwa utagira inzu yawe urubatsi yawe hari igijuru rikinguka ukabona uratwite hari igijuru rikinguka ukabona urariye ijuru rijya rikinguka haleluya ijuru rirankingukira mbona ku muryango w'ijuru hahagaze imodoka ebyiri ngiye kubona mbona imodoka zicanye amatara ziramuritse imodoka zirongera zicanye bwa kabiri mbona imwiri iburyo mbona indi iri ibumoso mbona ndi hagati ya za modoka bwira mugenzi ngo uri mu maboko y'Imana ngiye kubona mbona imodoka imwe isohotsemo umuganga
aza ateruye ngunguru nini cyane mu ntoki araza yintereka imbere amaze kuyintereka imbere ampamagara mu izina imana irakuzi neza imana ndetse ubwayo iravuga ngo nzahuba ikongera ikavuga ngo nzimiruho yawe ikongera ikavuga ngo nzimihati yawe ikongera ikavuga ngo nzinimirimo yawe haleluya cye kumva numvira ampamagaye mu izina muganga arampamagara ngo Gerard nditaba ngo Karame rambaza ngo ingunguru nzanye wayibasha ndamubwira ngo ntago nayibasha rambaza ngo kubera iki ndamubwira nti nacitse amagufwa yo kuguru sinjya nterura rambwira ngo vanamo ipantaro ndebe nakoranye n'Imana ikiganiro ku buryo buhagije ipantaro nyivanamo mu nzozi ndimo kurota ngiye kubona mbona umuganga araje apfunduye ya ngunguru bazanye mbona ibyuma byose byo kwa dogiteri bambagisha mbona byuzuye iyo ngunguru ngiye kubona mbona umuganga arabisanjije vanamo icyuma arasatura rangije undi muganga araza aramfata barankanda barankanda mwijuru dufite imana ikanda aho umugabo wawe yananiwe gukanda mwijuru dufite imana ikanda aho amafaranga ananiwe gukanda barankanda ijuru rirankanda barankanda ndaboroga we ngiye kubona mbona undi muganga avuye mu modoka azafashe uruhu mu ntoki mvuze ngo uruki uruhu bavanye mu ijuru mvuga ngo hariyo pièce de rechange amuganga azana uruhu neza rufashe gutya mu ntoki baraza bomeka ahantu basatuye umubunda homye naho mwe nijuru neza neza barampoma ngiye kubona mbona umuganga avuye mu rushyi ankubita urushyi rumeze nk'inkuba arambwira ngo haguruka wiruke ndi Uwiteka Imana igukije kumva noneho jyewe kubera ko urwo rushyi yarankubise ahari nibwiraga ko ari bushyire mu rundi nkubuka ku gitanda niruka noneho uko nkubutse ku gitanda Imana ibifunza amagufwa ifunza amagufwa ndirukanga njya hanze ngenda mvuga ngo Imana irankijije we Imana irankijije we Imana irankijije we Imana irankijije we iyo we mukecuru arasohoka asanga ndi hanze ndahagaze ndimo ndavuga Imana irankijije Imana irankijije kwego mwabaga ngo bigenza gute Imana irankijije ariko Imana irankijije ati se nguva niwe yanufate nufate nufate Imana irankijije njya mu nzu ndakinga ndasenga njya mu mwuka Imana irara ikomeza amagufwa irayakomeza irayafunga irayafunga ufashe iki cyangombwa mu byukuri ukagihuza nuko ngenda byahura oya ufashe iki cyangombwa kivuga burundu ukagihuza nuko ngenda byahura oya namwe mureke tureke kuvuga imana ipirase tuvuga imana original mana nyamana do so icyemezo cy'ubumuga bwa bundu none ngaho mbwi buse ndi kimuga reba kuntu ngenda amaguru yanje arareshya arahina natera umupira iyi ni impanuka ya moto urabona atari ko nakubise hasi ntayi nashwanyutse iyo ugwa ipantaro igacika uwitwa ikimuga cya burundu ukabyuka uri muzima ukatsa moto kongera ukigendera ibyo wabisobanura ute ndafashijwe Gerard Sibomana ngiye gusenga reka mbwira mugenzi ngo nahejo you
fashwa nawe turaba panekoti bo ku munsi wa 50 nawe fashwa nibari ndufashijwe na tere haleluya ufashijwe wese na itere na itere dufite imana ishobora byose baza mugenzi ngo nta kifuzo ufite haguruka dusenga n'Imana muri icyo kifuzo cyawe ntange mikoro kuko ejo tuzakomeza bwira mugenzi ngo ejo birakomeje ejo rero murumva neza nge mfite umukobwa mabuko yanshingiye Jeanne d'Arc w'Imana ikunda papa wa Jeanne d'Arc ni mwarimu wanyigishije muri primaire muri bwa bunyendaro muri kwa kugaragurika kose yari mwarimu wanje sibyo mudamu wanje afite no muri sansiye urumva yize hanyuma rero uzaze nkubwira amateka y'ikintu twashakanye ejo yego umva ikintu umwana ufite se na nyina wo muri sansiye yemera ikinyendaro cyaboreye mu maso y'iwabo yego gifite amashuri 5 ya primaire kuko mu wa gatandatu na certificate yaho nari naboye sibyo tugiye gusenga rero Imana ibaho umugisha kandi mwakira ubutumwa bwiza umuntu wese aharanire kwivuza igikomere cyabi cyo ku mutima ariko nicyo cyica nabe icyo ku mubiri cyo abaganga bari hari haruguru ku bitaro bira mugenze ngo bari ku bitaro twebwe tugiye gusaba Imana kudukiza icyo abaganga badakiza Mana data wa twese uri mwijuru Ya Zaburi yarambiye ngo nibutse iminsi ya kera Nkuramburira amaboko ndebye imirimo yawe Muririmbye abavuga ngo mburi icyo mvuga ndatangara ndumirwa Mfata umwanzuro wo kutazakureka mwami Muri iki kibuga duteranye nk'abana b'Imana tuzamuye ibyifuzo mwami biri hagati muri iteraniro aba bantu nabawe ni wewe wabararitse ni wewe wateguye uyu munsi watanzwe mu butunzi bungana gutya ariko icyo wari ugendereye ni ukugira ngo abari kure bongere bagarukira Uwiteka abakomeretse bongere babone umuti w'icomoro kandi abaryamye basinziriye ubahagurutse babyutse Uwiteka Imana nyiringabo abagize ibikomere byo mu mutima hari ibyo batewe n'urushako hari ibyo batewe n'urubyaro hari ibyo batewe n'ubukene hari ibyo batewe n'amadeni mu mabanki hari ibyo batewe n'abo bashakanye hari ibyo batewe n'amagambo mabi babwirwa hari n'abafite ibya genocide ibyo byose ni wowe ubikiza mwami turagusabye Yesu utareba uburanga ntureba igihagararo ntureba aho umuntu avuka utita kwitangira ry'umuntu ntureba mu gisekuru ntugere no mu gisekuruza iyo ubushingira kuri ibyo ntago nagahagaza imbere y'aba bantu ariko ndagushimira ko wandemeye umuryango mwiza kandi mfatanyije n'iri torero mfatanyije n'iki giterane kuzamura ibyifuzo ibyo bafitiye ubugingo bwabo ibyo bafitiye ingo zabo ibyo bafitiye ubucuruzi bacuruza ibyo mana icyifuzo buri wese azamuye acyongereho gukiranuka nawe umurebe neza kuboko kw'Imana kubane n'umuntu wese ugambiriye kugushaka bisabye mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu nabampera umugisha murakoze